Imirwano yakomeje muri Bakamoke kugeza ubu ngubu. Amakuru dufite nuko mu mirwano yashyamiranyije ingabo z'Abanya-Ukraine mu majyaruguru cy'uburasirazuba bwa Bakamoke. Izi mbunda za Leopard zavuye mu gihugu cy'Ubudage. Kugeza ubu umurusi wa Murusi yakubise imwe arayishwanyaguza ayigira ubutiti. Gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV Nevere Frank, nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakiramajwi zanyu ngo tubane muri aya makuru atari ivumbo mushyashya wadutembereye, ukaba ari ubwa mbere waba ugeze kuri Rwanda Paparazzi TV. Imana iguhe umugisha kuko ni wowe tubana mu makuru, kandi umunsi ku wundi tukagenda na fresh. Guma kuri Paparazzi, ngaho dukandire subscribe, nurangiza unadufashe gusharinga aya makuru agere ku bataramu benshi no ku nshuti zawe nyinshi, bose bajye bakurikirana Rwanda Paparazzi TV, televiziyo imwe rukumbi muri East Africa, kugezaho amakuru yizewe yo ku isi. Ni twebwe mudugudu wa mbere kugezaho amakuru yizewe. Andika iyi nomero aho waba uherereye hose, uzavugane n'uyu mugabo agufashe ku burwayi ushobora guhura nabwo. Polisi 57, 52, 56. Umwandikire waba uri umugore cyangwa uri n'umugabo ufite ikibazo, baba badamu mukunda kujya cyangwa abakobwa mukunda kujya mu mihango itarangira mugasanga muraribwa cyane mu nda, mushobora kumuhamagara yaguka umuti rwose ugakira byihuse cyane. Niba uri n'umugabo ukaba wifitiye ikibazo cyawe, erega reka mbabwira abagabo mukunda kunegirija, hari abagabo mukunda kugenda munuka ibikara mukagenda mwaba mugiye no gutera akabariro ku bagabo ku bagore, mugasanga mufite igikara, mufite ukuntu munuka bitari byiza, rimwe na rimwe ugasanga abantu baranuka nk'ubusurira neza. Ibyo byose biravurwa bigakira, my friend. Ntimukajye mwumva amakuru ngo mujye kwivugishwa ngo hi ngo nyonsho ngo jyewe naramubwiye ngo ampe imiti ngo yanga gukira, mwebwe mugatekereza ngo umuntu baguha umuti ugahita ukira ako kanya. Andikira uwo mugabo vuba na bwangu agukize icyo gikara, aguha umuti, noneho ubundi ujye wicara mu bantu wumva uri guhumura neza, pana ibintu byo kugenda unuka ibyuya. Nawe ushobora kuba wumva ufite ikibazo cyo kunukisha inkweto, ibyo byose ndaza kujya nza mbibabwira. Ntimukajye mukunda kugenda munukira abantu cyangwa se mufite imyuka inuka nabi, mujye mufata imiti mwivure, imiti irahari. Yenda we nguyu niba kuvuye nabi ushake n'ubundi, byose ibyo byose birashoboka, ariko uwo nguhaye nomero niwe ushobora kubaza akagucira igiti akagukubita igishahuro ugahita uba fresh. Turihuse ntabwo dutinze, katwinjire mu makuru ko kujya mu magambo menshi. Nomero wayumvise, twagiye kandi two gutinda byihuse cyane. Imirwano yakomeje muri Bakamoke. Kugeza ubu ngubu amakuru dufite nuko mu mirwano yashyamiranyije ingabo z'Abanya-Ukraine mu majyaruguru cy'uburasirazuba bwa Bakamoke. Izi mbunda za Leopard zavuye mu gihugu cy'Ubudage. Kugeza ubu umurusi wa Murusi yakubise imwe arayishwanyaguza ayigira ubutiti. Ndashaka tujyane neza kuva izi mbunda zagera mu gihugu cya Ukraine gutangira akazi, ariko zimwe zikaba zitarigera zijya mu rutabaro. Bivugwa ko Umunya-Ukraine yajyanye ebyiri ngo ajye gutestingira kuri Bakamoke arebe niba koko izi mbunda zishobora gukora akazi. Ndakurahiye mu mirwanire, gusa Abanya-Ukraine bemeza ko iyi Leopard rwose ari igitangaza mu kurwana. Bayikubise imaze gukubita abasirikare benshi cyane b'Abarusiya. Ni mu majyaruguru ushyira impande zirimo abawigina, yabakubise bimwe birenze ukwemera, yari yabazengereje rwose. Nta n'umurusiya wari usigaye mu gice izi Leopard yariri, kuko imujye mumenya yuko irwana umututu wayo uzunguruka. Ikindi cya kabiri, burya irwana inasubira marisha arrière, ni ukuvuga ngo yo mu rutabaro rwayo aho ihagaze iki kinwa cyayo kiba kizunguruka kimishagiza ikintu cyitwa urufaya.
kugeza ubu ngubu birimo biravugwa yuko ingabo z'Abarusiya nyuma yo kuzengerezwa n'iyi Leopard yari yabazengereje cyane ndetse harimo n'abawigena babanjije kurwana nayo bashaka kuyirasa ariko bidakunda ndetse bagerageza gukoresha imbunda yabo ya SS 400 bari bafite ndetse ngo barebe ukuntu bayirasa aho kugira ngo bayikubite ahubwo izi Leopard yaje kuyirabukwa noneho ubundi Leopard wari uyirimo asa n'usatira fresh izi mbunda z'Abarusiya za SS 400 irazikubita irazishwanyaguza ikitwa noneho abasirikare bitwa ngo barwanira ku butaka ngo sinzi ngo bafite imbunda zishobora gukubita iyo Leopard byari byananiranye ahubwo bageragezaga kuyihagarara imbere yabakubitaga ikabashwanyaguza mu by'ukuri imbunda yaje gukubita bombe yaje gukubita iyi Leopard yarekuwe n'indege kandi n'indege itari iri hafi aho ngaho kuko yari iri kure bigaragara ko ahubwo yakoze target nyuma yo guhabwa amakuru yuko Leopard irimo rwose irazengereza abarusi ku rutabaro ntabwo iyi Leopard yigeze imenya igisasu karunduraho cyaturutse kirayikubita kigira ubushingwe narababwiye ni jyewe ntanga amakuru nta ruhande mbaho ngomba kubivuga umurusi niba yakubise Leopard y'Umudage ngomba kubivuga nta bintu by'imiyaga ibyo narabibabwiye ntitujye tugendana mu makuru hanyuma munemere nibiza ubwo abo n'abanya Ukraine bumvaga ko bahawe Leopard noneho bakumva ko ibintu byose birangiye ni ukwibeshya cyane iyi ngiyi nubwo yakubise abasirikare benshi ikabakoraho b'Abarusiya benshi bagapfa ariko nayo byarangiye bayishwanyaguje yewe nibwiraga ko yenda izi mbunda zitaraswa niyo wayikubitaho bombe itashobora guturika ariko rwose bayizengereje barayikubita iyo wa mututu uhita ushwanyagure kugwa hiryereya ayo namwe mu makuru abashije kutugeraho kano kanya agaragaza yuko Leopard burya byanze bikunze nayo wayikoreye tageti ushobora kuyikubita ukayishwanyaguza ariko nyumva neza izi mbunda za SS 400 ntabwo ziyibasha uko niko kuri n'izindi ziri ku butaka zisa naho ari ibifaru ntabwo ziyibasha ahubwo yirazishwanyaguza bimwe biteye ubwo ni ukuvuga ngo zakorewemo amakompora yazo zigomba gukoresha ya karundura kubita iyi mbunda ya SS 400 kabone niyo yaba ari nk'izi ngizi zikoze nka himaru zirekura ibishashi by'umuriro byanze bikunze yayikoreye target iyi Leopard 2 irayikubita ikayanura bimwe birenze ukwemera ariko kugeza ubu abanya Ukraine nibwo rero bamaze kubona yuko ibintu byose bishoboka bakabona ko iyi Leopard ubwo bayikubise byanze bikunze bagomba gukoresha ubundi buryo bushoboka banazizana mu rutabaro mu gihe baba batangiye ibitero byabo mvira mu gihugu cyanjye ko bagomba no kwitonda babizi neza ko end time bashobora kuba bakubita n'izindi bashobora kuzana ngayo nguko jyewe mba ikintu cyitwa makuru atari hivumbi nk'uko ngenda nyabona nkayababwira ubwo namwe abanya Ukraine mugiye kuza mutangire mu nyatake ariko kugeza ubu ngubu abagenda batukana mwese mukaza mukadutuka ndahamye ijana ku ijana ubu gukomentinga byarabananiye nk'uko nagiye mbibabwira hari uwitwaga Gilbert Inkuru Nziza Inguhaye Yambo n'abandi benshi mwagiye mwakundaga guhora mu bitekerezo mutukana ndibaza mwaramaze kubona ibyanyu kuki mutamera nka Jacques udatukana ahubwo ahora ahanganye namwe mu bitekerezo mujye mwihangana jyewe uzajya wubahuka kudutuka mutubaha amakuru mujye mwitegura ko byanze bikunze muzajya muhabwa ibyanyu kutongera gukomentinga n'umunsi n'umwe turihuse twagiye kandi reka tugaruke mu kanya uwiteka akomeze abahezagire.